tugiye kwakira umunyarwenya witwa Caridinale. Ese ko mutari muri forme, ladies and gentlemen, put your hands together for Caridinale. Mumeze mute? Biracamo? Mwaretse sa tugafata umunota wo gutinya abagore. Oya ntabwo ndi kuvuga abagore bameze nka mama. Ndi kuvuga nyine abahoze ari abagabo bakigira abagore. Mwese muzi ngo Moses baramufunze. Niko mubizi. Ntabwo ariko steritay Moses yarifungishije. Kugira ngo afungirwe mu bagabo. Kubera ko gufata Moses kamufungira mu bagabo ni nko kuba mfata ukamfungira muri bootcamp ya Miss Rwanda. Reka mbabwize ukuri netse hari ahantu niyo ntakamba wamba niyo ntagira ikintu nkora nabarunguruke. Oya mwibiseka, none se mukeka ko Moses muri gereza bimeze bite? Uzi ngeri ko nabandi bagabo bagiye koga abareba ati mana. Mumeze neza? Bulldog ndi umufana wawe wadanje ariko nanjye ndi umuhanga mu kwandika imirongo, yaba imirongo ivunaguye, itambitse, igaramye, icagaguye. Nitwa Caridinale, mba naturutse Musanze, niho mfite urugo iwanjye. Wibiseka ndihahira ngateka. Nubwo neki intaka imwe itagihinduka. Kawunga nisho. Nsigaye nteka ipirawu y'akawunga. Munagatekana n'imboga. Nese wabitandukanya gazi wayibona. Hari indirimbo iri trendi Musanze bita amaso ganje, murayizi? Amaso ganje ni wowe garebaga. Nayo muzi? Uguteye nukusa birangaraguraga. Iyo bori ri hit. Reka mbasabe dukomere amashyi abaganga. Nukuri abaganga njye nukuri ni abantu beza ndabakunda. Ejo bundi narindiyo niho byanyeretse nukuri. Abaganga batanga ibisobanuro, ibisobanuro byose bikenewe. Ikibazo cyabo bagusobanura abo badasobanukiwe. Kubera ko muganga ari kuna gusobanura ngo kimwe mu gitondo saa sita na nimugoroba. Kimwe mu gitondo ikindi nimugoroba. Ukabisobanukirwa neza. Ariko ahantu baba badasobanukiriwe. Hari igihe aguha imiti akavuga ngo uzajya uyikoresha saa sita umaze kurya. Arabizi neza ko saa sita urarya. Yari umuganga yampaye umuti arambwira ngo nzajya nkukoresha amaze koga. Umuti mumaranye 2 weeks uracyuzuye. Oya ntabwo yari asobanukiwe. Urumva ndamutse mbikoze uko yabinsabye naba nishe amategeko y'undi muganga. Hari umuganga wambujije koga. Oya njye ngira ikibazo ku koga. Oya nasimuze imyenda abamesi ikavamo irange. Nanjye noze mvamo irange. Irananura. Hano hari iyi niyo gift ya birthday nakiriye kuri uyu munsi. Nshimira umukobwa wari wayimpaye dore yarangaye. Ndi kugushimira kubwa gift umpaye. Iyo urenzeho n'ikintu cyo kuyifatisha. Byari kuba fresh. Uyu munsi nahari ikintu kimwe na nibagiye kubabwira nanjye ntakibabwiye. Ndi kubashishikariza mwese mugerageze udafite indirimbo za Yago azi downloading bigishoboka.
Nukuri mutarazibura nje ngiye kubabwira ikintu kiza cy'indirimbo za Yago. Indirimbo za Yago nje muri ghetto nzikoresha nka supernet kuko zirukana imibu. Murakoze nitwa Caridinale.